undi muntu abantu nk'ijana baravuga ngo fungura cano tuzagushyigikira, abandi bariyongere gutyo baraje nyuma batangiye kureka nyine kugushyigikira. Mu by'ukuri birababaza, bisubiza inyuma. Niba hariho reka mutwikire hano sibyo, niba hari umuntu wafunguye YouTube channel bikanshimisha, uwa mbere ni wowe, uwa kabiri ni Ndimbati. Nakunze kuna abantu bakiriye Ndimbati mu bihe bitari bimworoheye, mu bihavuyemo bitari bimworoheye. Man, rimwe na rimwe urukundo rwanyu turarubona, mujye mudushyigikira, nimwe dufite nyine nya noneho uyu munsi ntabwo ari uretse tuvuga ibintu birimo hano. Bivuga harimo ibiki se kuri TV? Ketchup binagiye kunywa rero ngo birarura. Harimo iki? Icyo nzi ushobora kuba ari ibyatsi, si ibyatsi, ni ibyatsi nyine yonyine, ni ibyatsi. Mana we ntabwo wabinywa? Ni icyo kintu cyo mu biryo gukunda cya mbere, icya kabiri, icya gatatu uvuga ibintu capati, icyayi n'umuceri uri kumwe n'inyama n'ifiriti, ko byo ntabwo bigendanira hamwe biriya. Biriya ni ensemble, iyo ni imvange. So ubundi mu biryo bajya bateka imvange nk'ibirayi n'ibishyimbo. Hehe si babiteka se? Retse tubaze wa muhungu hano mujya muteka imvange ibirayi n'ibishyimbo n'ibitoki? Shuwa ubwo se aba harimo inyanya cyangwa bisa umweru? Ryatangiye ngiye kuzabyara impanga. Umunsi w'amarangi urageze. Umunsi w'amarangi urageze. Pisi ariko ari he? Pisi nagashobotse. Pisi rero nshaka kumenya ikintu uri gutinya, niba ari fagitire, nimba ari ibindi simbivuze. Ese Pisi kasigaye atinya kamera kandi ari umukinnyi wa filime? Pisi sigaye ari busy. Hari ikiganiro yakoze nabonye Pisi afite boyfriend. Oya, ari ikiganiro yakoze numva baravuze ngo niba ikizungereza gikorera mu mahanga ngo gikorera mu mahanga. Ndashaka kuzamuhamagara nkamubaza ngo niba ari Dubai, niba ari mu mahanga ya hehe. Ndabizi Irene Pisi ariko sinzi uri gufotora hariya kana kamera. Ibyo bintu wabyiyoreye ko atari sawa bro. Ubu nshobora ko nayiguze kuko bambwiye ngo ntange ikaze. Anytime mwabona n'igisigaye nyikorera muzabimenye. Mutabazi yatanyica. Oya, nta kintu yagutwara, ahubwo yakishimira ko twiteje imbere. Mukamugurishije umushinga. Oya, tukazana umukozi mushyashya ukomeye nkawe. Ese naba ndi umukozi nabo. Turi kumwe n'undi mukozi ariko. Turi kumwe n'undi mukozi, hari rwanda rwacanze kugaragara mu mashusho. Ngiye reka mbabwiza ukuri, ngiye gusomera umukobwa turi kumwe. Usura wa uravuga ku neza cyangwa ku nabi? Nusura avuga cyane ntabwo utavuga cyane. Ngwiki avuga ku neza no uvuga ku neza. Hari abantu bari bazi ko ndi kwibeshyera, kumbe arabaramuzi bamwumvishe. Nusura arahari. Ibyo bintu maze byari ngombwa. Abantu bajya bihangana rimwe na rimwe nibabyumva ko nifite amasenezite ya OG. So azakira ryari? Ntago bikunda ni hereditaire. Yego, ni bya famille. Amasenezite, asma, sibyo da? Biba ari nyine ari by'umuryango. Ntago bijya bicya. Kuko abantu zabibahaho. Uzi ibintu barwaye amaso. Amaso kandi nanjye ndayarwaye. Bayarwara rimwe kandi ubwo ari batatu. Urumva kubera gukoraho nka gutya, uri kumukuriraho nk'akantu. Nawe ugakora nko ku wundi utakarabye, uzi uko bimwanduza. Ahubwo abantu bafite abana bimanga n'ubundi bimanga ugakora nka hano yewe mutegereze uwo mwana bitese. Ryatangiye ngiye kuzabyara impanga. Umunsi w'amarangi urageze. Umunsi w'amarangi urageze. Pisi ariko ari he? Pisi nagashobotse. Pisi rero nshaka kumenya ikintu uri gutinya, niba ari fagitire, nimba ari ibindi simbivuze. Ese Pisi kasigaye atinya kamera kandi ari umukinnyi wa filime? Pisi sigaye ari busy. Hari ikiganiro yakoze nabonye Pisi afite boyfriend. Oya, ari ikiganiro yakoze numva baravuze ngo
ngo niba ngo ikizungereza gikorera mu mahanga si ngo gikorera mu si ndashaka kuzamuhamagara nkamubaza ngo niba ari Dubai niba ari mu mahanga ya hehe agakora iki ndabizi Irene pisi ariko sinzi uri gufotora hariya kana kamera ibyo bintu wabyiyoreye ko atari sawa bro ntabwo byemewe amasava ntabwo byemewe so uyu munsi rero twari twarabwiye abantu ko tuzaza mu marangi tuzaza mu marangi twatumye capati ariko banze kuziduha oya ntabwo banze tugatuma abantu bazanga kuza hano oya bagiye kuzikora fresh kugira turyize aka kanya bagiye gukora iz'aka kanya ni icyo kintu cyo mu biryo gukunda cya mbere icya kabiri icya gatatu uvuga ibintu capati icyayi n'umuceri uri kumwe n'inyama n'ifiriti ko byo ntabwo bigendanira hamwe biriya biriya ni ensemble iyo ni imvange so ubundi mu biryo bajya bateka imvange nk'ibirayi n'ibishyimbo hehe si babiteka se rero tubaze wa muhungu hano mujya muteka imvange ibirayi n'ibishyimbo n'ibitoki shuwa ubwo haba harimo inyanya cyangwa bisa umweru biba bisa umweru mubigurisha ngahe imvange ni 5 mugure akavange nusura akunda akavange kubi ngo ibishyimbo bimaze iminsi byo akunda nusura urarya iki biri serious imvange urayiba sureba capati weyo zaje capati njye mva ibintu nkunda bya hano nkunda teveri imbere na mbere nkakunda na capati Babara ushyire kamera kuri iki gikoma nicyo nshaka kwereka abantu mpita nanababwira ahantu ki ntarakivanga ngaho noneho buvuyeho gato iki gikoma si cyo ari kawunga ni igikoma cya kawunga kirimo shokora na breva ubwo harimo n'amata n'amata arimo yego mba numva cyagira umumaro ku mwana cyangwa kuri nusura papa benshi bazi baba bashaka iki abagabo baza hano abenshi nicyo baba bashaka uzi nyine kubera ibintu babi nimba mba numva ari bisawa ku mwana byaba biryoshye ariko mu bantu bagiye kukinywa njye n'amasava nituri ntago ndimo pe ibintu ntago nabishobora kumwebwa n'abantu bananu se kameramani wacu niwe wodarinze noneho uyu munsi ntabwo ari buretse tuvuge ibintu birimo hano bivuga harimo ibiki se kora TV ketchup ibintu agiye kunywa rero birarura harimo iki icyo nzi bishobora kuba ari ibyatsi si ibyatsi ni ibyatsi nyine yonyine ni ibyatsi mana we ntabwo wabinywa njyewe ibintu birura ntibijya bingera mu kanwa mama sava ni ukuri mama sava ceka ibinini gaceza hari abantu bari guhamagara ngo barimo ideni hari umuntu mideni irashyushye kamerama dore igikoma cyawe noneho dore n'umucapati nuso wodarenza akira mbega umucapati icyakubwira ukuntu nusura bari kwivugisha kandi ni inzara ibitera ituma avuga gahoro wigize inkumi ngiye gutera abantu story rero y'ukuntu uyu munsi wagenze twabyutse kare mama savaza kumfata iwacu ku Ruyenzi ngo nazindutse saa 5 amaze kuza kumfata oya nushaka kurya utakarabye urwara inzoga harya umuntu arirwarira hari abantu bajya bavuga hano hano ni hehe turi kurira ni kwa jori harya yitwa gute warata mumere mikoro bivuga ngo ni muri bahita muri waratajasasu waratajasasu ariko urabigendekera kuri uza kuri telefone kugira nzajye mpora mbitekereza cyangwa mu giti special mu giti special hano mugira igiti yego kibi nakanwa naryo ririho ikibi nakanwa kibi nakanwa kubera cyo byisi kibi nakanwa ni uko ni ikibi nakanwa n'abantu bagira amagambo menshi tuba twabacecekesheje
Ako hano si ahandi twajyaga tunywera n'ubundi na banusura. Twabaga twicaye he? Hano. Aha hantu haratuzi. Nayira. Nayira ninde? Nayira nuri. Abantu mujya muza guteza imbere mu byara wanjye. Ni mubyara wawe kuzine wiwe. Nabyo uruzi? N'umugabo we barakorana hano. Niwe nibuka nyine. Batwakiriye. Twazaga hariya nusura. Harya niwe hari abantu batuzanye kutugurira icyayi batujyana ahantu hari icyobo hano hirya. Hari akobo kadafunze. Nuzi bivuge? Ese ubwo ahantu sinari mpari. Si yarahari? Iyo sorti yari yapanzwe na urama ikiganiro nta cyuma. Ivuga cyane. Natama ikiganiro ndaza kubabwira ukuntu uyu mukobwa adashobotse. Cyakora nuko atabyemera. Mbivuge nusura wumva. Uzi kureba kino kiganiro. Nshobora kuza gufata ifoto ye nkayishyiraho ariko atari mu kiganiro kugira mu murebe. Nusura n'umwana mwiza. Sibyo? Wiki? Ifoto ye. Ikindi ari singo. Ari singo none umumizirima mwiza. Byatari. Mwiza pe. Ikintu kimwe akora kitari cy'abamizirima. Nuko asiga inzara gusa. Ariko yubahiriza ntuzayidi. Nawe nagagushyize hanze shu. None se uyisoma umumizirima mwiza? Cyane w'icyitegererezo. Umva nkubwira ibintu ari kuvuga. Nusura n'umwana mwiza nabyariye ku bitaro akoreraho. Nusura yanyitayeho atari no kuvuga uwo munsi icyo gihe nagiye kubyara kuva igihe najyaga njyayo nyine bari kureba ukuntu ubuzima bwanjye bumeze n'ubw'abana. Nusura yanyitagaho. Nusura ndamuhamagara nkambwira ndabizi muba mufite abatejya benshi ariko mfasha. N'abana banjye niho mbakingiriza. Hose aramfasha. Hari n'umuganga wanyitayeho yajyaga aserereza Nusura ngo mu bana banjye ngo harimo umwana we. Nusura yanyitayeho bishoboka byose kurusha ntago ari iby'ubushuti gusa. Rero ntago Nusura ngiye mubara nk'umushuti wanjye. Hano bashobora no kumbaza ngo abashuti bawe ni bahe simuvuge. Kubera ko ntago mufata nyine nk'inshuti yanjye biri aho ngaho gusa. Mufata nk'umuvandimwe wanjye. Wabaye umukobwa mwiza cyane kiriya gihe. Yabaye ahantu hatabaye abavandimwe kuri kw'Imana mu gihe bitari bimeze neza. Nananirwaga kuvuga ikintu ndi burya. Nusura akagenda akanangira komande bakayikora ikangeraho kandi yanatashye akabikurikirana. Nagira nko mu gicuku nkakenera nk'ikintu cyo kunywa ntagifite nkamuhamagara akampamagarira ubundi bakabinzanira. Wow. Ni inshuti nziza. Ni umukobwa ari singo mukomeze mu bitekerezo. Abagabo ubundi mushaka nabi Nusura gutahanye. Abantu bashaka nabi ari umukobwa. Ese Nusu ita ntago ari blague ni ukuri kw'Imana. Nusura nyitayeho. Imana izamumera umugisha. Izakomera urugo rwiza. Cyakoze Nusura Imana izamuha urugo rwiza. Kuko Imana nyine agize ibyago agashaka nabi. Nababara nanjye. Nanjye nababara. Ni mwiza ku mutima cyane. Ni mwiza hose. Nyine ntagafite inenge nyinshi z'abantu. Ngo ararira nurira atagukiraho kamera. Nusura uzi ikibike? Abakubwiye ngo mubonane kabiri gatatu ntuboneke. Aguhamagara afite amatiku. Wabonye izindi nshuti se? None se ntiduwe ngo yarampostinze ntiwumvishe? Mama Savara unashobora gupostinze kuri Anive ntiyabasubiza. I'm sorry pe. Chareka nkubabwiye. Nusugiye itubisiba sibyo? Oya. Ajya yita bisiba. Abantu bose kanambwiye ngo joyeux anniversaire. Kuko Diamond. Niko Diamond. Nago nakubwiye. Bora nampostinze. Ziva mbesere. Wamaheru. Ngiye kwari kamera wamaheru. Nusu wabibonye? Nuko nanjye ndabyutsa amafoto ya posting. Neza foto tureba ngo. Ese twari turi mu biki? Shaneri ntago dushobotse pe. Noneho niba ari nde wambwiye ngo twarebaga mu kirere ngo twarebaga ibiki. Noneho hariya ngo ibere ryanjye ngo ryaragaragaye ryose ngo hasigaye imoko. Ninde wabikubwiye? Iriya foto yo mu postinze. Niko bahita bavuga. Abantu bose bahita bakomeye. Mujye mugira Imana mugira inshuti nziza z'umumaro zifite ikintu kizima cyangwa
ziba mari zabamarira zanabagezaho apana kugira inshuti z'inguza murongo mwirirwa nkanjye neri nta kintu na kimwe nyine nta bintu byinshi mu mari Oya, nako birahari. ntabyo ariko neri ambuze mu buzima bwe ko mujomba umunwa neri nkujomba umunwa nanjye nkumva ndishimye pe uyu munsi ariko akoze ibintu by'ingenzi wasanze ku Ruyenzi ubwo uko nagiye kumufata iwe mu rugo uza hariho warahabonye arahazi nyine mereza amafaranga ndayaguha andima amafaranga uzi wagize ngo nimuhwe nayo kwishyura taxi voiture we nukuri ntabwo nari kari kure kuri ibaze kazi ngushyire kwitanga aho rusayibona utazava ngo wamideni twari dufite inoza nyinshi iyi reba ingendo zose twakoze nusuka nkubwire twagiye sureba bose ubwengerega mwana twagiye mama Sava yavuye iwabo aza kumfata turagenda tujya Norvège dukora ibyo dukora uyu si ukurya niba ahantu badutumiye kuko yashakaga kuryayo aba yimennye y'ibiryo nta bantu ugira aha data harya baba umuntu wibanyita mama Sava hari abantu benshi bari bagukumbuye harabaganiriza nanjye nayo mbakumbuye pe twakoze ikiganiro n'ubu ndacyagisubiramo ikiganiro twakoze njye nawe cyagiye n'ubu ndacyagisubiramo ngaseka umuntu witwa Stella yarambwiye ngo yakunze ikiganiro cyanjye nawe uramuzi Stella hari ibiganiro duherutse gukora turi benshi yari arimo ntabwo ari ibanga twakoze ikiganiro kiri fani pe kiri fani kiba kirenze nawe wagarutsweho reka nkubwire nyirabitanga nyabitanga niko nya ubwo ndaguhamagara muhamagara umuswa nze nongere muhamagare ndebe uzi inshuro gahunda yanjye nayo imaze gupfa ariko se amakosa ni ayandi namuhamagara ngasanga ari ayanjye sorry baby hari umuntu wambwiye ngo yarambwiye ngo iyi message nzayiguhe ariko ngo nzayiguhere kuri kamera kugira amenye ko yakugezeho anamenye igisubizo ati mama Sava uzamumbwirire ngo wananiwe gufungura YouTube ngo ujye uvuga ubujajwa ngo buriya ngo ntabijajwa ukuntu yabivuze ni byinshi ngo ntabijajwa afite ngo atubwire ngo twisekere ngo tunamutere inkunga none twabasuje umukwe wacu amubonye umugabo wa Mutoni rero abakunzi ba KECAPU TV nibambwire muri ready kunshyigikira mfungure televiziyo niba muri ready mumbwire ndayifungura pe I'm ready n'abawe n'abakunzi banjye bambwire niba bari ready njye ndahita nyifungura nta kibazo birababaza iyo umuntu abantu bamubwiye ngo afungure channel wayifungura ntibagushyigikira birababaza cyane bituma umuntu asubira inyuma YouTube channel nagaruka kubabeshya YouTube channel isaba ubwitange isaba kwima ibintu bimwe na bimwe hari ibyo ujya mutagakwiye kujyamo iyo umuntu afunguye YouTube channel ntibagushyigikire burya ucika imbaraga kandi urashora YouTube channel urashora nibambwire niba bari ready kunshyigikira nanjye ndahita nyifungura uzi gufata amafaranga ukishyura kamera sibyo mukagenda mugakora nk'umuntu akakubwira ngo kuwa gatanu dukore yarangiza akakubeshya tayari wishyuye ntabwo bari buyagusubiza ko utakoze ntabwo bari buyagusubize yes undi muntu abantu nk'ijana baravuga ngo fungura channel tuzagushyigikira abandi bariyongereye gutyo baraje nyuma batangiye kureka nyine kugushyigikira mu by'ukuri birababaza bisubiza inyuma niba hariho reka mutwikire hano sibyo niba hari umuntu wafunguye YouTube channel bikanshimisha uwa mbere ni wowe uwa kabiri ni Ndimbati nakunze ukuntu abantu bakiriye Ndimbati mu bihe bitari bimworoheye mu bihavuyemo bitari bimworoheye man rimwe na rimwe urukundo rwanyu turarubona mujye mudushyigikira nimwe dufite nyine uzi kuba ubusamaze kugira 100 na mu gihe kitarimo igihe kirekire ariko nibishaka bibe wenda kirekire ariko
abantu 100 ntabwo ari bakeya. abayabonye mu kanya nari kureba ikiganiro cye kimaze amasaha 2 kimaze kurebwa n'ibihumbi 5 ngabazi aba yakoze pe. Rero mujye mudushyigikira ntihakagire igihe kigera nyine ngo wumve ngo ushatse ngo kwita ubireka cyangwa ngo wumve ko uri guta umwanya hoya. Twebwe tubiha agaciro, nta impamvu tuza twabivuga gutya nibwo buryo tuba dufite tubabwirira icyarimwe mwese mukatwumva. Ni nabwo buryo dufite bwo kuganira n'abakunzi bacu. Tubona mu mafilme ariko mukeneye no kumva ese ubuzima bwacu busanzwe tuba tubayeho gute mu buzima busanzwe. Mama Sava na KECAPU bahura gute. Nyine ibyo byose nta handi mwabikuretse mu biganiro tuba. So mujye mudushyigikira, mukore subscribe, mudufashe mu sharing. Buri iyo wakoze share nibura mu bantu 500 ufite muri telefone yawe, abantu 100 nibura bashaka kuyireba cyangwa 50 babe barabo pe nta kibazo. Mujye mudusharingira biradufasha nyine. Nanjye ndaje ndakubera manager sibyo? Uzambere manager. Nzakubera manager. Umuntu ushaka gukoresha ikiganiro umubwiye ati hamagara KECAPU. None ahita kubitana nanjye yaranyimye ikiganiro mutambwe urashaka ikiganiro. Noneho njye muri comment nimbona comment 20 zimbwira ngo fungura YouTube channel 20 ndahita nyifungura. Nukuri uzayifungure nyine biba bigaragara neza iyo hari abadamu benshi bakina filime bakora bino bintu. Nyine hari abari bahari benshi barahari, ngenge ndeba abantu batazi benshi bataririmba badakina filime nyine muri ibi bintu dukora batazi, ariko abo muri sinema ntabwo ari benshi cyane. Rero ni byiza ko amazina yacu tuyakoreshe mpaka mu gusaza kwacu. Tuzaha abandi bana inyuma umwanya baze bakine bamenyekane bahembwe bigire ikintu bibamarira nabo bagira abandi baha umwanya. Natwe tuba dukeneye n'ibigwi. Ngomba kuvuga tuvuge ngo Mama Sava yapfuye. Mama Sava yakoze ibi n'ibi. Yari afite YouTube channel yatubwiraga ibi n'ibi nyine bikaba ari yatubwira ukuntu baboneza urubyaro. Nzabibabwira da. Ntabwo naje anga nkababwira igihe hagati yo kubyara no kongera kubona n'umugabo igihe gicamo. N'ikihe? KECAPU arabibabwiye igihe yamaze. Yagaceze vuga wowe. Wacishijemo igihe kingana gute? Yewe. Cyangwa ubu ngubu ukoresha ubuhe buryo? Ubu ndi isugi ariko mama ndi isugi n'imanzi bivanze. Nusura nashaka ikintu abwira abakunzi banjye nabi. Basi suhuza abantu. Koze amahoro y'Imana abane namwe. Amina. Ndabasuje cyane kandi ndabakunda. Turagukunda. Mushyigikira umushuti wanjye. Mva sinzi. Like ya mbere comment mba ndiyo hejuru. Nyagasana dukomeze ubikore. Aguteza imbere Amina. Kurushaho ababebe bakure neza. Amina. Ubona kubaho neza. Amina. Na Mama Sava agire vuba atwiyereke. Ubutaha ubundi noneho tujye duhurira hamwe dusharinga hamwe. Ubutaha rero ntago dushaka kuzaza uvugira inyuma. Ugomba kuzaza kuri kamera. Nusura ari irya. Ubu kuki bataje kuri kamera? Yarambwiye ngo biramukorera. Niko yambwiye mubaze dore ngo uwo sinamuvuga adahari. Yarambwiye ngo biramukorera. Burya ngo nimba uzi ubwenge uzirya. Ubu rero wigira nk'ikigabo ni akazi kawe. Njye ariko mba mbona ariyo mpamvu nagize ngira ntiyabiranga. Aha agira utyo. Akira afata umuntu hano kuri ntuza aho. Yereka mbabwiza ukuri. Nishimira akenshi iyo nkoze ikiganiro nkagikorana n'umuntu w'igitsina gore. Ndishima kubera ko hari ukuntu abantu bajya bumva ko igitsina gore gipingana umwe badashaka undi atera imbere. Subizi ko bikunda kuvugwa. Hari n'umuntu umaze kubivuga mu kanya. Ahantu twari tururanyibukije. Ariko hari igihe ashobora kukubwira ko atari buboneka atari uko atabishaka, sibyo? Birashoboka ko nanjye ari igihe nyamakanira abantu. None nasubukura gahunda nkabyibagirwa. Ninjoro nibwo nibutse ko nabwiye madamu wa Ivry ko tuzakorana ikiganiro. N'igihe twabivuganiye ni kera. Ariko ntago aba ari ukwanga nyine kundi
uyu munsi ngomba kuza kurara muhamagaye nkambwira ko noneho ndi tayari ubu twakora. nanone no mu guhana amagahunda n'ibiki tujye twibuka ko rimwe na rimwe umuntu aba afite akandi kazi, umuntu aba afite ubundi buzima abayemo. Bishobora nyine kuba byava. Yes, ubu nshobora kutaboneka ariko mu cyumweru gitaha nkaboneka. Karibu mubyeyi, karibu mwicare. Ndi twege twaje nka groupe. Sibyo ni team ariko nagiye gushya. Noneho muri gahunda z'umuntu niba nkubwiye ngo nzaboneka mu cyumweru gitaha wikumva ko nkwimye ikiganiro. Ubuse nkaho inshuro nkubeshya. Ngewe niyo wakinyima mbanzi bitashoboka. Ariko buriya ntago mprefera umuntu wimana ikiganiro ariko nanone simprefera umuntu usabagira cyane ahantu hose muri buri kiganiro. Mama Sava uzi ko n'umuntu ukikwimya akakubwira ati ntago byashoboka ko ngo ikiganiro ni byiza kuko umukuraho amaboko. Ahubwo hari abantu ntago birambaho Imana izanabindinda ukumva ruvuze ngo yabwiye umuntu ngo mu ikiganiro nk'imyaka ingahe agahora amubwira ngo ejo bikazarinda aho birangirana. Ndimbati yambwiye ko biba birangiye nyine buraba yakikwimya ahubwo aba yananiwe kuba yaguhakanira. Ibyiza rero tujye twiga guhakana nawe niri urimo ubyumve. Ndimo ndibwira. Reka nkubwire. Byari umuntu byananiye guhakanira no kumwemerera. Oye. Icyo cyaha byo ndanacyemera ndanakigera. Wakihannye nonaha. Uwo muntu namuhaye ikiganiro kuri televiziyo imwe ari mukajya ku yindi. Arambeshya ngo niyo yaguze. Ni muhaye ikindi kiganiro. Njya kuri televiziyo 3 zose ambwira ngo nize. Indi ari ubu abanyinginga ngo mu ikiganiro ako nkumva nta mpamvu yo kukimuha. Kubera ibyo bintu yakubeshya naga ari byiza. Je nago nkunda umuntu mbeshya pe. Si nkunda umuntu mbeshya bari bakora. Wankorera ibindi bintu byose ariko utanzanyemo ibintu byo kumbeshya. Kwimbeshya nyine ndabeshye kanjewe. Iyo mbeshye mpita mbona ko nyine ngize agacucu. Ibaze. None se urambwira ngo televiziyo wayiguze. Iyo mbwiye ko televiziyo wayiguze nzanje kugusapotinga. Sibyo? Nkangaha sinshaka kuza ngo muri kiganiro ncecetse nyine nitonze. Ko nzi ko nyine abantu baha bakeneye njewe wanyawe ntago bakeneye umuntu uza kubiyoberanya. Sibyo? Umuntu nkajya kuri televiziyo imwe nkajya kuri ibyo nkajya naza no kuyakane. Oya. Aho ngaho naga makosa ari yawe ntuzanumve ko ari icyaha kubera ko abanyamakuru bahinduranya amateleviziyo. Yakoraga kuri yagiye kuri ye. Cyangwa akaba afite ahantu nka hana akorera akumva hose yakujyana. Hose yakujyana. Ako buri umwana we. Uri nk'umwana cyangwa madamu. Oya. Ibyo ntago ari byo. Ngenda byanga abantu mukora ibyo bintu mujye mubireka. Ngewe si ikintu nabwira abantu. Ujye wiga nyine guhakanira umuntu mubwire ntago bishoboka birangire sibyo? Ikindi niba usabye umuntu ikiganiro niba ukora kuri wa ejo ukajya kuri hose wimujyana yo. Uyu sinagrega. None ugasanga televiziyo imwe ikora abantu 3. Nabo bakahita bashaka ikiganiro. Wajye umwe ndati nse sinjye yakiguse. Niba baba bahembwa percentage sinzi ukuntu baba bahembwa. Ako nyine birambangamira. Maze ujye ubabwiza ukuri nta kintu biba bitwaye kuko niyo umubwishije ukuri nyine biramufasha nagakomeza kuguhatiriza. Ntabwo bakunda ukuri. Abakubwira ngo ntacyo ngo nzarindira. Ntabwo bakunda ukuri atavuga ngo basingoreka ngo reke ndumva ari muri mood nziza nzakubaza mu cyumweru gitaha kumva umuntu ahari. Njyewe cyakora ikintu nzi. Ako baranadusuzugura. Hari umuntu ahaye ikiganiro no ku gateleviziyo katanashinga. Urumva? Rero abantu bose abanyamakuru bashaka ko bazi ko abakobwa bose abagore bose bashiturwa n'aba diaspora. Bro nje sinkunda aba diaspora nyine kuvuga ngo mu diaspora ngo yaguhamagaye ngo ndi yakwandikira undi yaguha amafaranga ntabwo ibyo bintu bikunda. Acyuhaho umuntu wese ngo umwatse nimero yanjye akayitanga sha. Ndamubwire se uri shuwa neza mu mutwe wawe urumva uri seriye. Uratanga nimero yanjye kuri buri muntu ngo bane ngo diaspora bagira amafaranga. Bagira amafaranga se nayawe. Nagara yanjye. Mpamvu njye nahisemo kuzajya ikiganiro umuntu nshaka. Mu gihe ushaka. Mu gihe nshaka. Ngereka mbanze ngushimire sibyo? Warakoze kukuma ikiganiro cya gihe. Ubu ngubu hari ya planka yabaye kuri telefone ntabwo wari uhari. Hari n'iki cya kabiri ntabwo ari bikeya. Ibiganiro bibiri haba harimo imbaraga nyinshi wamaye ngewe. Imana rero igikomera umugisha. Uyu munsi nta bintu bya danje usibye kuba twari twarapanze ko tugomba kuzaza mu marange tugasangira kuko uretse inyuma ya kamera hari ukundi kuntu tubanye. Ariko nifuje no ko kamera yabihari nkanagushimira. Ibiganiro bibiri
cyangwa se n'ibindi wenda biri inyuma, ariko reka nshimire ibi ngibi kuko ntabwo ari bike, ntabwo ari bike, nta nubwo ari imbaraga nkeya ushyize kuri cano yanjye cyangwa kuri ngewe ku giti cyanjye. Nawe nunyenera uretse no muri ibi ngibi uzaba mari uzambwire, kandi Imana yo izakumera umugisha. Rero tujye twiga gushima mu buzima. Buriya abantu badashima baba bameze nyine ntabwo baba bananyurwa na bikeya bafite, kandi iyo utanyurwa n'ibyo ufite shaka kubona ibindi birakugora. Cyakoze reka ngushimire nanjye KECAPU cyane najyaga ngira ibibazo nkamuhamagara akanyumva KECAPU fake akaneka amatwi nkavuga nkivayo we yarangiza byihorera wabyihoreye se. Njye nabaye mama mbyihorere. Yego mama SAVA. Ndi mama mbyihorere. Uri mu bantu bake ku isi bamfasha gutuza. Undi uzi kuba wambwira nk'ikibazo kigukomereye mbyumva ko gikomeye, nkahita njya nkagusaza nkubwo giwe urapfuye we ko ari danje naguhahamura hahandi ho gusara. Mfite umushuti wanjye yararwaye ari kubabara, numva narira ko kuntu yari ari kubabara, ariko nkajya nikaruma nkigira nkaho nta kintu cyabaye nkamureba mu maso. Nyuma arambaza kubera iki se wabonaga ndi kubabara we nuvuga, ndamubwira nirindaga kukwereka ko urimo kubabara cyane. Siko ziriya mbaraga ntazo nabona. Umva sinzi aho nazikuye, ariko umunsi umwe hazamenyekana. Nyine biriya birafasha kuko tuba dufite n'izindi nshuti ushaka kubwira ngo man byagenze gutya mana urapfuye noneho ubwo birarangiye ubuzima burahagaze, nyine ukumva aho kugusubizamo imbaraga isa kumaramo n'izo wari ufite, akumva nagari byakore n'agakarite keza ufite sweetheart. Thank you. Asante bro. Yego bro. Umva ni sara abantu benshi bagusanisha n'ibintu ukina nabyo muri Papa SAVA. Yego sha. Ni ikihe kintu wabwira umuntu wese ufata ukuntu ukina muri Papa SAVA mu gihe muhuye bwa mbere akumva niko kuntu nyine agomba kugutwara? Ntago naba braminga kuko nibyo babona, sibyo? Kandi nanone ntago mfite umwanya wo kwisobanura kuri buri muntu wese, ariko iriya ni filime, ni script baba bampaye, mba nasomye kugira ngo nkine iriya episode. Iyo rero ufashe episode nakinnye ndi kurwana na Papa SAVA kumva ko ndi umugore urwana mu rugo, nyine uba wamfashe nabi. Hari n'abo duhura ngo wowe ese ngo Papa SAVA nirwo umuca inyuma, akumva yuko hari mu buzima busanzwe ariko meze umugabo nibana n'umugabo ushaka kumuca inyuma n'ubundi nkuko ubikina muri filime. Ntago ari byo. Filime itandukanye n'ubuzima busanzwe. Filime n'undi muntu wambara bitewe na script baguhaye. Twebwe rero dufite ubundi buzima tubayemo. Abantu banzi muri filime baziko ngira amahane mparanshwana na Papa SAVA, ariko abantu banzi mu buzima busanzwe moranseka. Ni ibintu bibiri rero bitandukanye. Ni nka KECAPU abantu bazi ko ni umukozi w'ibyinyo, ahubwo bazi ko nta mpuhwe agira. Mbega ntaki kandi KECAPU mama SAVA nta muntu murahura ngo kuzeneho discipline nkeya mbere y'ibindi bintu byose, yumva nyine agatatanya ngo hatindira cya kigore ngo kirwe kirwana, nyine utabona bivuze ko akakwishimiye, cyangwa se hari igihe umufana wawe ibintu bimurenga, sibyo? Nyine ukabona ko ni ibyishimo byamurenze ahita avuga ko akagakoresha ijambo rero. Oya hagari nuza ubona ari discipline nkeya imwuzo akabivuga nanagusuza akahita akomeza. Njyewe umuntu yigeze kumbwira nabi, ariko kumbwira nabi ko sinabyumvishe cyane ko rasi nkunda kwita ku bantu bavuga nabi baragatsindwa. Umuntu namuciyeho nari mudepashije atavuga ngo ni cya kigore gikina muri Papa SAVA, niryo jambo yakoresheje. Arangije arongera aradepasa araza ahitavuga ngo so automatique satwa ndavuga se nk'uyu twapfaga iki? None sibyo bya automatique cyanaga abantu bamenyera abagore. Nyine ukuntu yabifashe nigize kubivuga. Niba umuntu asanze imodoka itambitse cyangwa iparitse nayo mu muhanda ngo ni umugore agakorwa n'isoni abonye ari umugabo yinjiyemo, shangiye bivuze turi kumwe inkonje hafi ndabyanga. Je nibajije kuri uwo mugabo ndavuga ko se reka tuvuga ko ndi ikigore gikina muri Papa SAVA ndanabyemera nta kibazo pendi na kinini. Ntwaye automatique ufite mu ruhare nibura kuba nyitunze. Ntwaye automatique niyo waba utwaye manuel sama pinane kurane cyane ntawe koko
turetse ubwenge si kuri kaburimbo, kuri si kaburimbo imwe turi kurwaniraho, imwe ntiri mu kirere, ngo nibura ngo hari yemerewe kugenda hejuru, indi yemerewe kugenda hasi. Come on, nyine hari abantu baba twigeze gucana none ku mudamu ndimbati niwe wari untwaye, umudamu avuga ariko we numvisha atari yaramu ni nko kubura nk'ikintu amubwira, ahita avuga ngo dore cya kiboro. Reka we mubonyemo ikiboro, ngo dore cya kiboro. Ndimbati yasubiye inyuma ajya kumubwira, ajya kureba uwo muntu ngo ni rwa Ndimbati ahita azanyiramo, urumva nta mutima mubi yarabikoranye, ariko ijambo ryahise rimuza hafi ngo ni cya kiboro. kumana shawe nagari byiza. Cyakora ikintu cya mbere nabonye, kuba umushoferi biracumuza. Mu muhanda habamo amakosa menshi, nyine biraza ujya kumva umuntu abwiye undi ikintu kandi ntabwo ari umutima mubi, sinzi ukuntu biza, ahubwo no kugira ngo umuntu nyine agire aharasinga umugore ngo atwara nabi cyangwa agira gute. Amakosa aba mu muhanda 95% n'abagabo. Abagore batwara gahoro, ngo bazi ngo gutwara umugore arigengesera. Nshuti yanjye na accident y'umugore ishobora nyine kuba yoroheje, accident y'umugore n'ubwoba ashobora kugira, ariko umugabo baba kubagurika. Niko k'Imana Mana wenyewe sha mujye mubireka, uzi ukuntu bimbabaza. Nanjye iri kuvuga igitsina gore nawe mba ntekereza aba yari nkanjye uhagazaho, nk'undi mugabo akambona akavuga asike n'umugore, ndabyanga. Ngewe turi kumwe n'umuntu akabivuga gutyo ndamubwira ntabwo ari kuko ari umugore, nawe ushobora kuba wari buhagarare kuri ahagaze. Ntabwo ari kuko nyine bagira ukuntu batatwakira mu muhanda no mu zindi ntuza zitandukanye zikunda gukorwa n'abagabo, ugasanga ni nk'inzu bubatse engineer ari wa mugore. Igikuta se cyaringanira gute ngo ari umugore? Ndabyanga. Bize amashuri angana kugira ngo bose babe engineer. Nshuti yanjye hari igihe umugore aba yaramurusha, yarashyizeho n'akarusho, hari igihe yiga akakiraho n'akarusho. Abagabo nyine bafite ukuntu baracyatonamo imbaraga nke, ariko nta mugore ugira imbaraga nkeya. Buriya abagore turusha imbaraga abagabo mu buryo bumwe cyangwa ubundi. Uyu munsi mujuze kwihanganira ibintu by'amajwi, ntabwo turi iwacu, twagiye kumva nanasaraye. Iyi nawe numvise uri kuvuga buhoro. Mama Sava ararwaye. Ntago ndwaye, n'abadayimoni. Data ndabizi ko urwaye. N'abadayimoni bamfasha none. So sinari kuvuga neza, se nasakurije. Hibuke. Hari ejo nagiye. Nta mushe wagize? Wa pepe. Kwa gahunda bwira naye. Ntabwo ariho byavuye. Ibyo bintu nzabibabwira. Kubitsa ibanganeri rero. Nta banga byabaye ndeba. Urumva bamubwiye ngo muhereze. Undi aratinda. Mama Sava ati hano yaranyije caha nakubeshye. Aha hari abantu batagira imitima myiza. Abantu hari ikintu nshaka kubwira abantu kandi nawe urimo nanusura arimo. Ngiye kuzajya ncuruza amavuta online, apana ibintu by'amaduka. Ahubwo ziriya wigi wamamazaga. Ese mwambwiye hari niyo naguze, ariko ndashaka kuyiryamo make ko ndakennye. Kandi narayiguze ariko ndi kumva kubera ubukene mfite kandi nyibona ngomba kuyigurisha. Imeze gute? Ni ya indi nayo nambaye imwe isa nkoko. Yego. Ntago yambera. Ntago yakubera? Kubera isa kuriya. Ngende black. Nyine se urumva kagiyeho utahita uboneka. Nta n'ubwo uri kumbona. Oya, ntago byahura cyakora kubera ko wowe uri igikara, ntago nuzaye mwahuza. Umuntu w'inzobe agira wigi z'amoko atandukanye. Akorera online nawe, ariko kubera we ataba i Kigali ni njye abyoherereza. Iyo umuntu ashimye ni njye tuvugana. Ikindi ndashaka kuzancuruza amavuta. Abantu benshi bakunda kumbaza amavuta nisiga cyangwa nyine bakambaza utuntu nk'utwo ngutwo. Ujya umbaza wohereza uduceri nkohereza amavuta. Uzaneza imbere. Njya amavuta nisiga ntabwo wacuruza. Wisiga? Nisiga amavuta yo guteka. Olive oil. Ntacyo nzayigura njye nyikohereza. Nusi wowe ntabyanyubwira amavuta wisiga. Bizaterwa n'icyo gihe.
bizaterwa n'amafaranga ese ko tuzaba bigira tumaze kera kugira. kandi natangiye Eh, okay noneho natangiye abantu munkurikira mujye munyandikira mumbaze twagiye nawe bizaterwa n'amezi uzaba ufite. amavuta guhindura tukava ku mavuta yo yose guteka. nyine mama sava yisiga amavuta yo guteka ahora Dushobora yiteka guhindura tugasigira ibiryo amavuta yacu. oya ntusumbwira ndi seriyeze ngo bizaterwa natangiye ayo ufite ntabwo arashira ni uko nguko abacuruzi tumera okay none na za nshuti zawe zose mubana muri za gurupe Uzazanamo ayo gukoroga. oya ni amafaransa gusa amavuta yo gukoroga ntabwo nabishobora Siga ni olive oil y'amanyamerika. ariko manuza amavuta yo gukoroga ntabwo yemewe Ntabwo yemewe mu Rwanda. barabiciye biriya Nari ngiye nyine kwita ngutanga. ariko konzi ko amategeko agira Sibyo? ntabwo nabikora Eh, ni amavuta y'amafaransa Shadow. meza iyo pole sha mu bintu bibabaza igitsina gore no kuba urwara rwavunika. Mana niba ari ibintu byambabaje. None nta mwanya mfite wo kujya muri salo. pole sana so reka tubabwire ko twashakaga kubaganiriza nshaka no gushimira mama sava imbere yanyu Ni kuri nanjye ikindi ndagushimira. mutubwire akantu mwifuza ko njye na mama sava twazabakorera Ego. Ariko rimwe Shaka. tuzatekana. tuzatekane gusa hari umuntu ushaka kuzamfasha tukamukorera akantu niba kazaba ari planka niba bizaba ari surprise kamutekereza ndamukubwira nusura adahari ko aramuzi Ego. nusura yamuhamagara akabimubwira urabe mwakoze kudukurikira Mwakoze turabakunda byatari. mama sava mumubwire niba akwiriye Mumbwire gufungura niba cane. nafungura cyane muyinyemerera. Ni mwebwe ndi bushingireho. kabisa Ko Asante. hakeye dukomeze. bye hahise habamo ubururu sibyo